guverinoma y'u Rwanda yihaye intego yo kubakira igihugu ku bukungu bushingiye ku bumenyi. Ibyo bikaba bikorwa mu rwego rwo guhanga ibishya bituma urubyiruko rubona ubushobozi bwo kugira icyo rukora. Ibi byose ariko ntabwo byagerwaho igihugu kidafite urwego rw'uburezi ruhamye rwateye imbere mu ikoranabuhanga, ubushakashatsi n'ibindi. Urwego rw'uburezi ruri mu zibanze abasesengura iby'ubukungu n'uburezi bemeza ko zigira uruhare runini mu iterambere ry'ibihugu mu gihe zikora neza. Mu Rwanda izi ngingo zinafite uruhare runini mu ishyirwa mu bikorwa ry'icyerekezo 2050 rwatangiye. Aha benshi bahita batekereza kaminuza y'u Rwanda nk'itanga umurongo w'icyerekezo ku Banyarwanda n'abanyamahanga baba bitegura kujya ku isoko ry'umurimo mu gushyira mu bikorwa n'ihangwa ry'udushya bakoresha bwa bumenyi mu kubaka bwa bukungu igihugu cyifuza. Kugira ngo kaminuza y'u Rwanda ibashe kugera kuri ibyo ariko bisaba kugira ubuyobozi bufite icyerekezo by'akarusha, ariko hakagenderwa ku mavugurura n'umurongo utangwa na minisiteri ifite uburezi mu nshingano. Professeur Ryambabaje Alexandre ugiye kumara amezi anagizwe umuyobozi w'iyi kaminuza mu kiganiro igihe yagiranye n'uyu mugabo ufite ubuhanga n'ubunararibonye mu burezi ndetse akaba n'inararibonye muri politiki y'uburezi by'umwihariko ubwo mu karere, yavuze ko arangajwe imbere no gucunga neza no kubungabunga umutungo wa mbere w'ibanze wa kaminuza aribo banyeshuri. Tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo umwana icyo yakwiga icyo ari cyo cyose cyangwa umunyeshuri wacu rekana no kumwita umwana nubwo ndi mukuru kugira ngo umunyeshuri waje agana kaminuza y'u Rwanda arangize azi gukoresha ikoranabuhanga mu buryo bunoze. Muri iki kiganiro yagarutse ku buzima bwe bwite, urugendo rwe muri politiki by'umwihariko mu rwego rw'uburezi n'icyerekezo cya kaminuza y'u Rwanda mu myaka iri imbere. Njye navuga ko nk'uko mwabivuze ndi umwarimu nigisha imibare, nkaba natangiye kwigisha muri kaminuza muri 85 hashize imyaka ubwo ingahe hafi 36 ubwo niho nari ndangije icyiciro cya masters mu mibare na statistique mu gihugu cya Canada, nyuma nza gukomereza mu Bufaransa kujya gukorayo doctorat nayirangije muri 1992 nabwo ntangira nkomeza akazi ko kwigisha. Nibyo muri iyi minsi ubu ndimo guhuza ibikorwa bya kaminuza nk'umuyobozi mukuru, ariko mbere yaho nari maze imyaka 5 ndi mu gihugu cy'Ubugande aho nayoboraga ikigo cya Afurika y'Iburasirazuba gishinzwe guhuza imikoranire ya za kaminuza. Twari dufite kaminuza 130 zirimo iza Kenya, iza Tanzania, Uganda, u Rwanda, Burundi na Sudani y'Amajyepfo. Ubwo rero izo kaminuza 130 twazifashaga gukorana no kunoza za programu z'amasomo kugira ngo abanyeshuri n'abarimu bashobore kuba bakoroherezwa kwiga aho bashatse, urangije mu Rwanda cyangwa wiga mu Rwanda akaba yajya mu kindi gihugu icyo ari cyo cyose, impamyabumenyi yahakuye ikemerwa. Mbere yaho rero hari byinshi umuntu yakoze nk'umwarimu, nigeze kujya n'uruhare rwo kuba ndi mu nzego za politiki nka minisitiri w'ubucuruzi n'ubukerarugendo kuva mu 2000 kugera mu 2003 ijya kurangira. Nari nshinzwe minisiteri y'ubucuruzi, inganda, ubukerarugendo n'amakoperative ndetse n'ishoramari. Ariko ubwo mbere yaho gato muri 1999 nabaye umunyamabanga mukuru muri minisiteri y'uburezi, ubwo ni 1999 kugeza mu 2000. Ubwo twari tukiva mu bihe bikomeye dushaka uburyo dutekereza uko uburezi muri rusange, twabyitaga sector wide approach, tureba primaire, secondaire na superieure.
kugira ngo turebe ukuntu uburezi muri rusange mu Rwanda twakongera kubwubaka kongera bugakora navuga ko mbere yaho nigishije mu gihugu cy'Ubufaransa mu ishuri rikuru rishinzwe ubuhinzi babyita École Nationale Supérieure Agronomique de Rennes mu gihugu cya Rennes bagira amashuri atanu akomeye y'ubuhinzi ni rimwe muri aya atanu nigishagamo ni naho nari narakoreye doktora yanjye ubwo nahigishije kuva muri 1994 kugeza muri 1997 mu by'ukuri rero ubwo umuntu yakomeza akagenda agaruka mu myaka yindi ariko urumva ku myaka 50 ubu mfite imyaka 60 60 y'amavuko mu gihe gitandatu afite 31 kuvuga imyaka 60 ntabwo biba byoroshye icyo nababwira ni uko ibyo byose byabaye navuga ko ari Imana yabikoze kuko nkurikije aho navukiye mu muryango w'abantu basanzwe muri 60 mu gihe cy'intambara zari byari bikomeye hari amahane mvuka iwacu nta sambu nini dufite twari dufite isambu ya metero 50 kuri 50 nta cyateganyaga yuko umuntu yazagera muri mu myanya nk'iyi cyangwa akaba yakora akazi nk'aka ariko nubwo twavuga tuti Imana niba ifite gahunda yarabigennye nibaza ko n'umuntu abigiramo uruhare kugira ngo yenda n'ibyo Imana bikunde bigusaba ko ufite ababyeyi bakuba hafi mukaganira bakakwigisha gukora ntibakwigishe kurera amaboko hanyuma ubwo nize primaire mu mashuri y'i Nyanza dufite abarimu beza bakukurikira bakakwigisha niho iwacu mvuka mu Rukari Nyanza n'ubu niho ntuye i Kigali ni ku icumbi ry'akazi ubundi ntuye i Nyanza mu Rukari ubwo niho navukiye niho twakuze twiga ku mashuri abanza ariko ayisumbuye ubwo ndangije amatoya nagiye kwiga icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye muri Groupe Scolaire Butare muri 1973 mpavuye njya kwiga icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye mu ishuri ry'ubumenyi rya Byimana igihe ryitwaga College des Humanités Modernes mu Byimana ku buryo nageze muri kaminuza muri 79 niho natangiye mu ishuri ry'imibare na physique na engineering yitwaga mathematics physics and engineering turangije rero icyiciro cya mbere bafata bake mu bari bahari kugira ngo babohereze kujya kwiga muri Canada kugira ngo bazasimbure abarimu b'abakanadiye bigishaga muri kaminuza icyo gihe nibo bari benshi hamwe n'abarusiya n'ababirigi ubwo rero saba kujya kwiga ibyo gucukura amabuye y'agaciro barabinyima ariko bati niba wemera kujya kwiga imibare turakureka ugende so ndagenda niga imibare ndangije ndagaruka yenda byo nibyo nabonaga amanota meza cyangwa menshi ubwo iyo wagutari simbizi abo twiganye niba yenda babivuga neza kurusha ariko amanota yo nabonaga amanota meza hanyuma ariko ubwo nabaye ngeze mu gatatu nabaye n'umuyobozi w'abandi banyeshuri muri Groupe Scolaire nari doyen w'abanyeshuri ari we umenya uko abanyeshuri babayeho uko bakina ngeze mu by'Imana nari kapiteni wa ekipe ya volley ubwo nkabatoza ubwo nta batoza bari bahari twajyaga gushaka ibitabo muri bibliotheque tugasoma uko volley ikinwa noneho tukitoza tugakina ahenshi nagiye ngira yenda uruhare mu buryo butandukanye gufasha bagenzi banjye gukora ibintu bitandukanye byaba siporo byaba n'imibereho mu kigo aho twaga turi Kaminuza y'u Rwanda ni ikigo nzi kuva kera mpereye mu yahoze ari Kaminuza Nkuru y'u Rwanda iri mu bigo byagize uruhare mu gushyiraho Kaminuza y'u Rwanda ariko na Kaminuza y'u Rwanda buriya nayikozemo kujya muri 2015 ku buryo rero umuntu yavuga ko ayizi uko nayisanze rero ni uko
ifite ibintu byinshi yashoboye kugeraho kandi byiza muri bicya navuga ni nk'amashuri yihariye yigisha ku rwego rwo hejuru abanyeshuri bavuye mu Rwanda no hanze y'u Rwanda izo twita Centers of Excellence dufite izashyizweho n'igihugu cyacu ku bufatanye na banki y'isi yose ku buryo ubu abanyeshuri bamwe batangiye kurangiza za PhD hano mu Rwanda na Masters hari izagiyeho ku bufatanye n'igihugu cy'Ubudage binyuze muri banki yitwa KfW nazo zikorera akarere kose ka Afurika y'Iburasirazuba iki rero ni kimwe mu kintu gikomeye navuga cyagezweho muri imyaka itanu itandatu ishize ikindi gihari ni uko kaminuza y'u Rwanda ubundi abantu bari bazi yuko ibarizwa ahantu hamwe ihuye cyangwa muri Butare ubu rero kaminuza y'u Rwanda yagabye amashami mu gihugu cyose Nyagatare Rukara Rwamagana Kigali dufitemo ahantu hatatu Nyarugenge Gikondo na Remera tukakomeza ihuye tukajya Iburasirazuba muri Rusizi ndetse no majyaruguru Ibusogo naho tukakorera ku buryo rero usanga kaminuza y'u Rwanda irakorera ahantu hose bityo bigaha amahirwe abaturage batuye aho ngaho kuba bakwiga ariko biriya bijyana n'uruhare mu kuzamura ubumenyi iyo uhura n'abantu ukaganira n'abantu bafite icyo biyunguye mu byerekeye ubumenyi abana barahungukira n'abantu bakuru bakahungukira hakaba n'indi ngaruka nziza ku by'ubukungu kuko iyo wohereje abantu 10,000 kujya kuba mu mujyi nka Rukara byanze bikunze bigira impinduka nziza bizana mu butunzi no mu bucuruzi no mu bikorwa bikorerwa muri ako karere kimwe rero mu byo turimo gukoraho cyane ni bijyanye n'ibyo abantu bakunda kuganiraho bijyanye n'ireme ry'uburezi ireme ry'uburezi rero burya risaba ibintu byinshi bitandukanye icya mbere bisaba ni uruhare rw'umunyeshuri uje agana kaminuza kwiga kuko bisaba yuko abanyeshuri baza bateguye neza ariko noneho bakaba bafite n'ubushake bwo kuvoma ubumenyi n'ubumenyingiro bishoboka byose kugira ngo bazarangize koko bashobora gukora akazi bateguriwe gukora ibyo rero ntabwo babigeraho bonyine kuko ubushake ushobora kuba ufite ariko nk'abantu urakora ukageraho ukananirwa iyo utangiye kunanirwa rero uba ukeneye usunika gatoya ari we mwarimu ugomba kuba ari aho hafi abarimu rero muri kaminuza uzi ko tuba dukeneye abarimu bize amashuri menshi cyane cyane iyo tugeze mu byiciro byo hejuru tuba dukeneye cyane cyane abafite za PhD cyangwa za doctorat ubwo rero abarimu ibintu bibiri biba bikenewe ni uko nawe atatanga icyo afite yakagombye kuba afite ubumenyi yakagombye kuba akunda gukora ibyo yigisha ariko noneho akongeraho no kuba abona ibituma atarangara cyangwa adahugira mu bindi ibyo rero turimo nabyo kubikoraho byari bisanzwe biriho Leta y'u Rwanda ibagenera imishahara ariko hari bimwe na bimwe tukireba uko byanoga kugira ngo gukunda umurimo w'ubwarimu kugira umuhati wo kuwukora byo kubangamirwa yenda n'imibereho ya mwarimu ishobora kuba itari ku kigero twifuza cyangwa yakabaye ariho iyo rero ufite umunyeshuri n'umwarimu haba hasigaye ikindi kintu gikomeye cyane ni amasomo yigishwa akenshi usanga n'abantu tuganira bajya babikubwira batari ko amasomo ko agisana yabayeho mu myaka 10-20 yashize azavugururwa ryari kugira ngo ahuzwe n'igihe tugezemo nk'ubu ngubu kuba wakwigisha umwana akarangiza atazi gukoresha mudasobwa cyangwa computer sinzi niba ubu ngubu ariko tuyita twebwe twiga byarashobokaga bashobora kurangiza tarayize cyane cyane abaga batagize amahirwe yo kujya mu bihugu byateye imbere
bikaba ari ibyo ukabagenda ugakora ariko uyu munsi ntabwo bishoboka tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo umwana icyo yakwiga icyo ari cyo cyose cyangwa umunyeshuri wacu rekana no kumwita umwana nubwo ndi mukuru kugira ngo umunyeshuri waje agana kaminuza y'u Rwanda arangize azi gukoresha ikoranabuhanga mu buryo bunoze ikindi ubu ngubu turi mu isi ibintu byinshi binyura mu biganiro ubumenyi iyo bufite biba ari ngombwa yuko ushobora kubusangiza abandi kandi kugira ngo ubasangize akenshi ubikora mu mvugo cyangwa mu nyandiko icyo rero ni ikintu nacyo twifuza gushyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo ibyo wakwiga byose urangize ushobora kuba ufite ubushobozi bwo kubibwira abandi mu rurimi bumva cyaba ikinyarwanda cyaba icyongereza izo ni indimi ebyiri za ngombwa umunyeshuri wa kaminuza yagombye kurangiza ashobora kuvuga mu buryo bunoze kuko najya gufasha abanyarwanda aho batuye hirya no hino akababwira icyongereza basobanurira ibyo agomba gukora bazamwikiriza ariko azagaruka asange nta cyakoze kuko batabyumvise uko bikwiye nahura n'abashakashatsi bandi bavuye hanze cyangwa niba tumushyize mu bukerarugendo ajyanye abakerarugendo kujya gusura ibyiza bitatse u Rwanda ba mukerarugendo bazagenda rwa Rwanda baruzi uko yarubabwiye muri rwa rurimi rw'icyongereza arimo kugerageza kuvuga aho rero ni ngombwa yuko ubushobozi cyangwa ubumenyi ngiro bwo kuvuga indimi z'amahanga twongeramo imbaraga abanyeshuri ntibumve yuko kubera ko yiga imibare cyangwa yiga ibijyanye n'ubwubatsi cyangwa yiga ubuganga ko kuvuga atari ngombwa umuganga adashoboye gusobanurira umurwayi neza icyo arwaye umurwayi ntabwo azigera amenya uko yitwara kugira ngo yandwara ye ikire yaho rero naho ni ahantu twifuza gushyiramo imbaraga icya gatatu ni ibijyanye n'imirimo ikorwa muri iki gihe n'imirimo izaza mu gihe kiri imbere iyo wigisha rero ntabwo wigisha ureba ibiriho uyu munsi wigisha utegura umuntu uzajya ku isoko ry'umurimo mu myaka 4 5 10 iri imbere niyo mpamvu rero kugira za gahunda z'amasomo arizo twakwita programme zinoze zitekereza imbere mu buryo buhagije kugira ngo uzarangiza azashobore kugeza igihe cyo kurangiza koko ashobora kurangiza inshingano bamushinga haba muri leta haba mu bikora ku giti cyabo haba nawe ubwe kugira ngo yihangire ibyo akora icyo rero programme turimo turateganya kongera kuzisubiramo muri iki gihe kiri imbere tukazivugurura dukoranye n'abikorera ku giti cyabo dufatanyije nabo mu nzego za leta dufatanyije n'abantu bose bagira uruhare mu gukoresha abarangiza muri kaminuza cyangwa se abakorana nabo kuko nk'uko nabivuze ntabwo kaminuza yigisha abantu kugira ngo bazajye gusaba umurimo bigisha kugira ngo bazakore ibyo bakwiye bakagombye kuba bakora baba bikorera cyangwa bakorera abandi icyanyuma navuga ni ikijyanye na laboratoire zo gukora imirimo itandukanye ijyanye n'inyigisho imfashanyigisho ibitabo n'ibindi ariko ikindi cyangombwa cyane ni icyo twita ibyo ukora nyuma y'amasomo kuko twifuza yuko umunyeshuri yarangiza muri kaminuza azi kubana n'abandi azi guhiganwa ibyo rero ntabwo tubyigisha mu masomo tubyigisha mu bindi bikorwa nyuma y'amasomo aribyo twita extracurricular activities aho rero harimo gukora siporo harimo guhamiriza kubyina harimo gukina imikino itandukanye kubuguza esheke cyangwa chess nabyo ni ibintu byangombwa kuko bifite ingaruka nziza mu kwigisha umuntu kubana n'abandi kwigisha umuntu guhiganwa atarakara iyo bahigana fair play hanyuma hakabamo ariko no kubungabunga umuco wacu nk'abanyarwanda binyuze mu mbyino mu guhamiriza tukagira amatorero akomeye ntabwo tuzabwira umubyeyi yuko umwana adashobora guhura n'icyo cyorezo tuzakora ibishoboka byose kugira ngo bitabaho
Icya mbere twakoze ni uko kuri buri aho buri kigo cya kaminuza kiri abayobozi bahashinzwe bari babonye amabwiriza y'uko bagomba kwitegura bakorana na Minisiteri y'ubuzima kugira ngo ibyangombwa byose bijyanye no gukaraba intoki no guhana intera byose byubahirizwe ubu ngubu kuri aho ibigo byacu byose biri umubare w'abanyeshuri baba bahari cyane cyane mu mashuri twagabanyije umubare wabo kuri 30% ku buryo hamwe dufite n'ikibazo cyo kubona ibyumba n'abahantu urugero nka Huye kubera abanyeshuri bazajyayo mu bijyanye kwiga bijyanye na n'ubucuruzi no gucunga imari turimo turashaka ahandi dukodesha n'ahandi hose rero iyo ntera tugerageza kuyubahiriza mu mashuri kugira ngo twirinde ko abanyeshuri bacu bakwanduzanya ikindi ni uko mu kwigisha turacyakoresha nk'uko twabikoze umwaka ushize hari ukuba turi mu ishuri abanyeshuri bari mu ishuri bose hamwe ariko tukagenda dushyiramo no kwiga ukoresheje mudasobwa utari mu ishuri hamwe n'abandi kugira ngo tugabanye bwa bucucike bw'aho abantu baba bicaye bari kumwe ubwo ndibaza yuko iyo mikoranire hagati ya Minisiteri y'ubuzima n'inzego zindi zitandukanye na kaminuza bizagenda bidufasha kurinda ko abanyeshuri bacu n'abarimu n'abandi bakozi bakwandura COVID muri iki gihe. 9,900 nibo tumaze kwakira ariko muri iyi minsi turateganya kwakira abandi bagera hafi kuri 300 b'abarimu bagomba nabo gutangira amasomo yabo. Buriya tugiye mu mateka Kaminuza Nkuru y'u Rwanda na n'ikigo cya KIST bari hano aho College of Science and Technology ikorera batangije ikitwaga African Virtual University mu 1999 ni ikoranabuhanga mu kwigisha ku buryo ushobora kwigisha abantu bari kure ariko mukaba murebana nk'aho muri kumwe kuva icyo gihe kugeza COVID yaza nta mbaraga zigize zishyirwamo n'ubu hari igihe nigeze kujya kuhasura nsanga hasa naho hatarasanwa ariko murumva igihe byatangiriye muri 1999 abantu bakabona yenda bitanakenewe cyane kubera yuko byari bigishoboka yuko abantu biga mu buryo busanzwe ndetse n'ibijyanye no kwishimira kwiga gutyo ugasanga abantu bibaza ese koko ireme ry'uburezi rirashoboka abantu biga batari kumwe bate mwarimu atari mu ishuri abanyeshuri batari kumwe na mwarimu icyo COVID rero yakoze cya mbere ni uko nta guhitamo yahaye amashuri yaba amashuri makuru yaba n'ayisumbuye kuko nibwo buryo bwonyine bwari busigaye bwo kugira ngo abantu bakomeze akazi bige yemwe n'inama zitandukanye ubu ngubu nibaza ko nyuma ya COVID hari inama nyinshi abantu batazajya bafata indege ngo bajyeyo bazajya bavugana bakoresheje ikoranabuhanga bakahura ruko ari ngombwa koko guhura amaso ku yandi ibyo rero byatije imbaraga icya mbere kumva yuko nta guhitamo guhari ko ari ngombwa yuko twongera imbaraga mu gutegura abarimu n'abanyeshuri gukoresha ikoranabuhanga mu kwiga n'imyigire kandi ko cya kibazo cy'ireme ry'uburezi cyitabwaho mu buryo bukomeye hakabaho n'uburyo bwo kuba hatangwa isuzumabumenyi hakoreshejwe ikoranabuhanga noneho no gukurikirana uko isuzumabumenyi rikorwa nabyo bigakoreshwa mu ikoranabuhanga ubu niho ibintu bigeze ku buryo n'ibizamini bizajya mu myaka iri imbere bizajya bitangwa umuntu akaba ari imbere y'imashini ikamubaza akayisubiza ikamukosora bikarangira amanota akaboneka imbogamizi ntizabura kuko ubwo iyo tuvuga gukoresha ikoranabuhanga hari inzego nyinshi zibigiramo uruhare ubundi tureba ibintu bitatu
turi cyo bita persware mu muntu tukareba software ni bigenda mu mwuka cyangwa ibigufasha kubikora tukareba hardware ni igikoresho nyirizina duhe rero kuri hardware nk'ubu ngubu abanyeshuri bacu mu mwaka wa kabiri nta laptop babonye nabo mu wa mbere ntazo barabona nk'icyo ni ikibazo gikomeye kuko kujya kwiga amasomo ukoresheje telefone kubashoboye kubona smartphone nk'iyo mufite ntabwo ari cyo twakwifuje kuba dukora ubundi byakabaye byiza yuko buri mwana yabona laptop buri munyeshuri yabona laptop kuko ni igikoresho cyangombwa ntabwo bikiri ntabwo ikiri umutako cyangwa umurimbo kugira imashini ni igikoresho cyangwa nk'uko twagiraga ikayi n'ikaramu icyo ni icyo navugaga cya hardware kuri software rero naho dukeneyemo ibintu bibiri icya mbere ni ukuba ushobora kubona internet nziza yihuta kuko niba bigufata isaha kugira ngo igitabo wagomba kwigiramo gishobore kuza utangire kugisoma biravuna birananiza ni icyo gikomeye ubwo icyo ngicyo turimo kugikoraho twongera internet tugura n'umuyobozi n'ikigo kiyiduha ariko turimo no gukorana n'ikindi kigo mu rwego rwa Afurika cyitwa UbuntuNet kugira ngo twongere nayo internet ihendutse kugira ngo icyo kibazo cyo kubona inyandiko imfashanyigisho kibe cyakoroha ariko nabyo biraza byagera hano bikagomba kunyura kuri server cyangwa ku ahandi hantu duhuriza ayo masomo mu rwego rw'ikoranabuhanga ubu ngubu turimo turubaka ahantu hatatu ihuye irukara na Nyagatare ahantu hazajya hahurizwa ayo makuru ndetse harimo n'ibyumba binini birimo za mudasobwa kugira ngo kwiga bibe byakoroha icyanyuma rero navuze ni abantu ubwabo ubu nubwo tubivuga turiga turi mu bice mu byiciro bitandukanye hari abari mu myaka yacu ugura telefone ukamenya guhamagara gusa no kwitaba ibindi ugasanga ntibiza icyo kibazo rero kizabaho ku barimu persware ni ukuvuga abarimu bari mu myaka iri imbere cyane nabo ubwabo gukoresha iryo koranabuhanga bisaba yuko haba imbaraga zo kubigisha zo kubahugura ariko nabo bakarenga icyo nakwita kuba utamenyereye gukoresha icyo kintu kandi utarigeze wumva n'impamvu ugomba kubikora iyo rero ntabwo ari ukwanga kubikora ariko burya umuntu niko aremye hari imyaka ugeraho gutangira ibintu bishya bikakuremerera gatoya aho rero igisubizo kimwe ni uko abo barimu tugomba kubashakira abanyeshuri bari muri masters na PhD babafasha nk'aba assistants lecturer bagakorana nabo noneho nabo buhoro buhoro bakagenda bamenyera yuko nta kundi byagenda byakorwa aho twabona hari izo mbogamizi ubu ngubu ikirimo gukorwa muri kaminuza y'u Rwanda ni ukugenda tuva kuba kaminuza yigisha tujya kuri kaminuza igendera ku bushakashatsi kuko iyo urebye gahunda y'igihugu y'impinduramibereho National Strategy for Transformation ya mbere iratubwira iti murebe ukuntu ikintu kijyanye na science technology engineering and mathematics kigira imbaraga ubu niyo gahunda kaminuza igenderaho muri izo nzego rero ubushakashatsi burakorwa ku buryo ubungubu nk'amafaranga y'ubu bushakashatsi agera kuri hafi miliyoni 200 z'amadolari mu bushakashatsi bukorwa hamwe n'izindi kaminuza zo hanze na abarimu n'abashakashatsi ba kaminuza babigiramo uruhare bagakorana n'abandi ubwo rero byaba mu rwego rw'ubuhinzi byaba mu rwego rwa ubwubatsi mu rwego rwa architecture muri mibare muri physique chimie
ubushakashatsi mu buganga cyane cyane nk'ibijyanye na n'ubuzima bw'abantu n'ubuzima bw'abaturage muri rusange public health hari ibikorwa byinshi by'ubushakashatsi na n'inyandiko zigenda zisohoka publications birakorwa ariko ntibihagije kuko hari intera tugomba kugeraho noneho yo kuvuga ngo tugiye gukora ubushakashatsi bwatangijwe n'abashakashatsi bacu bagendereye gukemura ibibazo by'igihugu nyirizina buriya sinajya mu mateka y'uko byagenze ariko hari aho byageze usanga ku ikibazo cy'imikino kibaye nk'aho ari ikibazo kiri ku ruhande kitajyanye no kwiga cyangwa kwigisha ariko ubundi jyewe ntabwo ariko mbibona yenda ntabwo ari uko nakunze gukora siporo ariko nuko niko nabitekereza ni nako mbyumva nk'uko nababwiye harimo kubaka umubiri w'umuntu harimo kuruhura ubwonko bw'umuntu harimo kubaka kumenya gukorana n'abandi teamwork hakabamo kubaka ibintu byo kubana n'abandi sociabilisation ukiri mutoya cyangwa inamukuru ni ibintu rero nge mbona byangombwa ubu ngubu icyo turimo gukora mu cyumweru gishize hari inama nakoranye na n'ikigo gikorera muri Indianapolis cyitwa Center for Global Sports kugira ngo dutangire gutegura gahunda y'imyaka itanu ya siporo muri Kaminuza y'u Rwanda ubwo impamvu twagize gahunda y'imyaka itanu nuko hazaba imikino ya Afurika ya za kaminuza mu 2026 ubwo rero target ni uvuga ngo twihe imyaka hazaba indi muri 2024 aho ni hafi cyane n'imyaka itatu ariko 2026 dushobora kwitegura ku buryo dushobora kuba dufite amakipe ashobora gukina neza akajya mu rwego rugaragara ndetse byanadukundira tukaba twasaba ko yabera mu Rwanda ubwo rero birasaba gutegura abatoza birasaba gutegura abo twita sports administrator abantu bacunga ba managers ba sport burya nabyo ni ikintu kiba gikomeye ntabwo umuntu wese abyuka mu gitondo ngo abone ngushyizeho ikipe ngiye kuyikurikira izakora neza hari ubundi bumenyi bisaba cyane cyane ko nta mafaranga barimo biba bisaba n'ubwitange bwinshi tukagira rero abatoza tukagira abakurikirana uburyo siporo icungwa muri za campus zacu no muri za colleges hanyuma tugatangira gutoza abakiri bato imyitozo turateganya ko yatangira muri mu kwa mbere mu 2022 kugira ngo dukoreshe iki gihe gutangira gutegura abatoza mu mikino itandukanye ubwo rero twumva yuko ibyo ngibyo bikozwe birasaba yuko muri buri campus dushakamo ibibuga noneho hakaba n'amarushanwa ku rwego rwa kaminuza ku rwego rw'igihugu n'izindi kaminuza zo mu Rwanda noneho n'amakipe ya kaminuza agatangira agasubira mu marushanwa y'igihugu nk'uko byari bisanzwe birasaba rero ubushobozi turimo nabwo kureba ese amikoro amafaranga azaboneka ate ariko ntabwo twadufite abasore n'inkumi 2027 ngo tubure abashobora kujya mu marushanwa mu gihugu ntabwo bishoboka icyifuzo cya kaminuza kijyana n'icyerekezo cyagenwe kandi dufite inzira tunyuramo kugira ngo tugene icyerekezo cya kaminuza twifuza ariko nk'uko nababwiye ni kaminuza twifuza yuko yakubaka ubushobozi bw'igihugu cyacu kugira ngo imibereho y'abanyarwanda ishobore kuzamuka kandi ihereye ku bumenyi ku bushakashatsi no ku bushobozi bw'abana b'u Rwanda ibyo rero ni ikintu gikomeye cyane kuko ntabwo wubaka ubwenge gusa n'ubumenyi ngiro ariko wubaka n'ubumuntu ibyo wakora byose n'ubikora udafite ubumuntu uzaba nyamwigendaho aho kugira ngo ugire ubufasha ukwegereye ufite ikibazo kugira ngo agikemure ubutumwa natanga ni cya mbere ni uguha ikaze abanyeshuri baje batugana muri uyu mwaka
no gusuhuza abanyeshuri dusanga ngo muri kaminuza nubwo tutarabonana kuko abenshi kubera covid ntabwo turashobora kwicara ngo tuganire nkabifuriza kwiga bakiga uko bikwiye ariko aba nifuza no gusaba abarimu abarezi n'abandi bakozi ba kaminuza ko dufatanya tugakora ibishoboka byose kugira ngo duherekeze abanyeshuri bacu mu rugendo rwo kubaka ubumenyi n'ubushobozi kugira ngo mu gihe kiri imbere twebwe tuzaba tugenda dusaze tuzasige tuvuga tuti abo twareze barashoboye kandi barakora neza n'abagabo bo barifashije n'abagore barifashije barimo kugira uruhare rugaragara guteza imbere igihugu cyacu kandi bikaduhesha ishema mu mpando mu ruhando rw'amahanga ahantu hose aho bagiye burya nta kintu cyiza nk'iyo ugiye mu gihugu runaka ahubwo ati uri umunyarwanda uti abanyarwanda turabakunda kandi turabemera icyo ngicyo ni ikintu gikomeye cyane.